ndabasuhuje inshuti bakuru n'umwami wacu Yesu Kristo ni demana cyaza mwese muri Kristo Yesu. Uyu munsi ndaje tugiye gusoma ubuhamya bwa mwene data muri Kristo Yesu yahoraga arwana n'icyaha cy'irari. Sasa ushobora kuri mwene data mugenzi wanjye nawe ukaba ufite iki kibazo cyo kurwana n'ikibazo cy'irari, ubundi ndakubwira ngo ibizashaka kukuzanamo amarari ibyo ntibizabura, ahubwo kugira ngo biyagushiremo nicyo kiri niyo ntambara, kugira ngo biyagushyiremo nicyo kizaba ikibazo. Ya kuba byahazi bishaka kukuzanamo amarari ntabwo ari ikibazo, ahubwo kugira ngo biyagushyiremo nicyo kibazo. Yeee niko bimeze. Sasa mwene data muri Kristo Yesu kubuhamya retro dusangije ahangaha nibwo ngiye kubasomera, nawe yari afite icyo kibazo akagerageza gushaka gukiranukira Kristo, ariko igihe abonye ibintu nk'ibyo mukurira kuzana amarari ugasanga ntabwo abasha kubinesha. Ya byagenze bite? Nibyo tugiye kureba. Yeah, amazing testimony on prayer and fasting. Yeah. Ngo ubuhamya butangaje kugusenga no kwiyiriza ubusa. Kugusenga no kwiyiriza ubusa. Nicyo ngicyo kibigira. Niba ukubona rwose ugashaka gukiranuka cyane Kristo ariko bikanga, ubwo harabura iki? Nugusenga no kwiyiriza ubusa. Satani uri gushaka kukumenyera, nawe ni igihe cyo kugira ute. Nawe ugiri kumugenza umurebere ukuntu wamukubita hababaza. Ni muki binyurira mu gusenga no kwiyiriza ubusa. Ya ni retro aratangiye avuga ngo igihe ndi kuri supermarket nahuye n'umwene data muri Kristo Yesu ujye unkurikirana kuri YouTube aramenya ansangiza ubuhamya bwe butangaje kugusenga no kwiyiriza ubusa. Yarambwiye ngo najyaga matana cyane n'irari no kurarikira abagore, ugasanga ndiho ndagigira n'ikintu nk'icyo ugigira bikamunanira gushaka, ariko igihe abonye bikagenda utyo akaramurarikira. Ngo byasaga nk'aho kwaba uguhatana kuko nashakaga kubaho ubuzima bwo kwera, ariko buri gihe nkisanga ndi kurarikira abagore, ubwo n'abakobwa nyine ni kuvuga abagore n'abakobwa ubwo birimo. Ngo igihe umumama yanyuraga iruhande narangaraga nkatangira kumurarikira, ngo yewe nigerageje kubihagarika ngo ubwo simurebe nibona nuzuye ibitekerezo by'irari. Nanone igihe cyose ndi kumwe na bagenzi banjye ku kazi nibonaga buri gihe niyunze mu biganiro byabo bibi bivuga ku kurarikira abagore, ubwo n'ibiganiro biganisha ku busambanyi ugatangira ukazamurwamo n'amarayo y'ubusambanyi ibintu nk'ibyo. Ya ngo byarambabazaga cyane, byamiraga nk'ibiri kumukorera iyicarubozo ngo kubera ko buri gihe niyumvaga nabi cyane. Nyuma ubwo bikimara kumubaho ariko byasaga nk'aho rwose nta mbaraga zihari zo kwihagarika, akumva ntagashoboye kwihagarika, mbese ntibishoboka ko byahagarikwa. Mwabonye kuba umuntu yakunyuraho yambaye imyambaro bya myambaro mpura nyaha abakobwa ntabwira ngo nyamara mugerageza bene so muri Kristo Yesu, usibye ko ntanavuga ngo abari bene so muri Kristo Yesu kuko mwe ntimwamuna bakavukana ubwa kabiri. Bamaze kuvuka ubwa kabiri umwuka waratangira kukwigisha uburyo ukwiye kwambara. Noneho mugerageza abahungu nimureba, reba nk'uyu nguyu ngo igihe umumama yamunyuragaho cyose yahita agatangira no kurwana n'ibitekerezo by'irari muri we, ugasanga muhanze amaso n'igihe abyibujije ugasanga ibitekerezo byamwuzuyemo. Oya nibyo nababwiye, ntabwo ibyazanira ari byo byabura, ahubwo kuri gushyiramo nicyo kibazo. Na Kristo yaravuze ngo nureba umugore, kureba umugore si ikibazo, ahubwo ukamwifuza ni ukuvuga ngo watangiye kuzamurwamo n'amarari y'ubusambanyi, aho nicyo kibazo kuko wamaze kumusambanya. Ya bisaba iki? Imbaraga zo gusenga. Ndakubwira ngo umuntu w'umusore we arabyumva, n'abakobwa ibyo bakobwa byo simbizi, ariko ubwo nyine njye mbavuga ku ruhande rwanjye nayo ukurikije n'intambara mbara ngwana ibintu nk'ibyo umuntu abagenda ahura nabyo. Ya nta kindi kibidushoboza ni Kristo wenyine. Umusore akomeza avuga ubuhamya bwe aravuga ngo nabyo video zawe zose ntangira gushyira mu bikorwa ibintu wigisha ku gusenga byo guhozaho bya buri munsi no kwiyiriza ubusa, mukuru byarampinduye ntangiye kwiyiriza ubusa. Sinari nkitaye niba umumama wambaye bidahwitse cyangwa tuvuge wiyambitse ubusa cyangwa se hafi ubusa, niba anyuze iruhande ntabwo yakibyitaho, niba anyuze akamubona nk'umuntu usanzwe nyine gusa nyine ukimubata bwa Satani akikomereza gahunda ze, nibimukurure cyangwa se ngo bimuzamure amara y'ubusambanyi. Ya
ubyo byabaye cyari atangiye gusenga no kwiyiriza ubusa ngo byasaga nkaho atanahari yaramubonye ariko ni nk'ahadahari kuko numvaga nta mbaraga zinjemo zo kumwitegereza kumuhanga amaso uwo muntu wiyambitse nabi wumvishe imbaraga zirimo gusenga no kwiyiriza ubusa cyo ni gikomeye cyane satani ziramukoma zimugwa nabi cyane izo mbaraga guhatana kwanjye n'irari byaragiye ntabwo akiri kinagigira nabyo icyo ni ikintu ntigeze ntekereza ko cyashoboka hariho ibintu umuntu avuga wana bakavanga byose hari birashoboka ariko ukabura n'uburyo nanone wabihakana ahubwo ugahitamo ubwawe kubyifatira nk'umwanzuro wabira n'ubwo babyigisha ntabwo bishoboka nka biriya bintu byo kuvuga ngo byarekeraho ko wabaho utabona mu nzozi ukora ubusambanyi ugasanga biri kwigishwa ariko ukavuka uburyo wabivuga ukavanga ariko ntabwo mbese ukumva bidashoboka mbaraga zo gusenga no kwiyiriza zirabikora uyu nawe nuko yari ameze mbese yumvaga ibyo bintu ntabwo bishoboka ese ngo bibaho ko umuntu ntararikire umuntu akamunyuraho yambitse nabi ntiyagaragaza ubwambure bwe hanyuma umuntu ntazamukwemo n'irari yumvaga bidashoboka ariko atangiye gusenga no kwiyiriza ubusa byagenze bite byaragize ngo byarantunguye ubu nabaye we kuko ubu ngubu nsigaye nifuza cyane gusenga no gukora iby'imana ibintu by'imana ntabwo agishaka kugenda mu bintu by'intuza none ubu ngubu nkora nuzuye umunezero mwinshi igihe ndimo gusenga ndetse nkabiryoherwa hariho abantu basenga kuko bari kubishaka bari kubihatiriza ibidikije yesu urota ageze asoje byaba na ngombwa akagabanya n'iminota yumvaga agomba kumara asenga ya amagambo akaba nkangara ubundi ugasaba n'ikintu cy'intambara nuno uyu wasigaye aryoherwa no gusenga ntabwo bikiri umuzigo yewe n'igihe abakozi dukorana ku kazi batangiye kuvuga bya biganiro byabo byanduye simbiyungaho sinkibiyungaho nkumva nta nubwo ntanabigira ntanabihuza akuma mbese ntaho agihuriye nabyo ubu ngubu numva ari nk'aho njyewe n'abakozi dukorana ku kazi dutuye mu masi abiri atandukanye hanyuma icyavuyemo nibonye marana agahe gatoya nabo igihe kinini nkakimara nibereye mu isengesho nuko bimeze ubundi iyo ikintu kigushishikaza gihindutse n'imico irahinduka ubu noneho ubu niba nakimusobanukirwa niba nakimumeze mbese nyine urabona yarahindutse imana yamfunguye amaso yanjye y'umwuka yewe n'ubu noneho no mu rusengero ku rusengero rw'iwacu niba bayimenye ukuntu abantu bakibuze buracyariho mu byaha ndashaka ngo nabo bagire ikintu nagize nuko ubundi bigenda nuko bigenda iyo umaze kubohorwa utangira kubazwa n'abakiboshywe hanyuma bya bintu byo kuvangura ceceka ntubwire abantu inkuru nziza iyo ubishoboye sinzi niba warabohowe cyangwa se ntabwo ubuze aho wavuye sinzi niba ari uko nabyita ya ngo mbona uburyo bafatiwe mu kubaho k'ubuzima nari mbayeho byaba ari ukwigendera ku rusengero bya kidini kuzuza umuhango w'idini ngo wavuga ko ibi bintu muri videwo zawe uvuga ngo imana ishobora guhindura imitima yacu ntabwo natekerezaga ko bishoboka ariko ubu ngubu nyuma yo gutangira gusenga no kwiyiriza ubusa nsenga ubudasiba bujya gahozaho nk'uko dukomeza ubitubwira n'abaye umuntu utandukanye kompiyuta njyewe wese n'abaye utandukanye ntabwo akiri nk'uwo wa kera nabonye izi mpinduka igihe natangiye gusenga no kwiyiriza ubusa ndetse sinkibasha no kwibona ubwanjye kuko n'ibyumviro byanjye byarahindutse ibyo nshaka desires ibyo umuntu aba ashaka kubona kugira ibyo wifuza byarahindutse ahangaha uhita wumva ntiyoreco ngo yari yashyuhiye umurimo imana yamukoreye mu buzima bwe imana imaze kuguhindura urashyuha ugashyuhira ibyiba yaragukoreye yewe we aba ari inkuru y'umunezero yesu nashimwe ahabwe ikuzo kuko yaje gushaka no gukiza uwabuze nta kidashobokera imana ngo yesu yasize 99 akurikira intama imwe yabuze hanyuma ayizanye muhira amahoro yari yishimiye cyane kuruta 99 zitari zabuze
Ya, uhita wumva nyine uburyo Kristo yishimira niko umuntu umwe uvuye mu bubata bw'umwijima, mu bubata bwa Satani, aje mu gukiranuka muri Kristo Yesu. Mu ijuru aba ari inkuru y'ibyishimo, inkuru ya yo kwishimira, guserebura. Luka 15 mu ngoro wa 7 havuga ngo iki? Ndababwira yuko mu ijuru bazishimira bacyo umunyabyaha umwe wihannye kumuhitisha abakiranuka 99 badakwiriye kwihana. Ya abakiranutsi 99, urabona buriya abantu bari muri Kristo nzumya, nibyo nahoze mbabwira, nibyo nababwiye muri ya video yushize. Rwose umuntu uvuga ngo nakoze ibyaha byinshi ntabwo Kristo yanyemera, waza muri Kristo Yesu akakwishimira, niko ahubwo twebwe twaturimo tukenda kugisha, ariko kubera ko nguki yagukundwa akaje cyane mu ijuru baba banezerewe. Nicyo umurongo ushatse kuvuga Ezekiyeli 33:26. Ya 26, navuga uburyo Kristo azaduha umutima mushya. Nzabaha n'umutima mushya, mbashyiremo umwuka mushya, nzabakuramo umutima ukomeye nk'ibuye, mbashyiremo umutima woroshye. Niko bimeze. Yohana 15:4. Ngo mugume muri njye nanjye ngume muri mwe, nkuko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo ritagumye mu muzabibu, niko namwe mutabibasha nimutaguma muri njye. Utagumye muri Kristo ntabwo wabasha kwera imbuto zo gukiranuka. Kubera iki? Cyase kuba ubuzima bwa Kristo nyine urabyumva. Ya niko biba bimeze mu isengesho senga, ubundi ukareba ngo abo wabasha gucumuza abandi barakunyuraho bakenda kugutera iseseme. Ibaze ya ndatekereza ikintu ubonye ko nakenda gutera SMS byahera hehe iki kuzamuramo amarari y'ubusambanya. Satani uba wamukomye ahababaza, ya uba wamukomye ahababaza. Ibyo bishobokera umeze ute? Usenga akaguma muri Kristo, ya ndetse no kwiyiriza ubusa, ya message nekeze ko ubene data niko muri Kristo Yesu. Intambara igitsina gore zirwana ntabwo nzizi, ariko igitsina gabo byo ku bijyanye n'iki kintu nabasha kubyumva cyane, kuko nanjye ngo handitse icyo gusa gutyo. Rero nizere ko ariho bene data bikomeje, hanyuma tuzasore na butaya yite mana kiza mu Yesu muri Kristo Yesu. Kwa uri kuri gas pe tukunya Rwanda retro ariwe watugezaga ka message. Bye bye.